barananiranye bose barananiranye yego barananiranye umunezero twawushatse hanze Chris uzi ko ushobora kwambara gutya ushaka ko abantu bari buguhe comment yuko wambaye neza kuvuga ngo umuryango dufite abenshi nuko bameze uramubwira uti ara akora uko ashoboye n'uyu munsi aracyatematema aracyarandura avuga ati mwibereho musa kuzamura umugore n'umugabo muri urubyiruko mushaka kurongora ariko mutagira ibyiringiro nihagira akabahungabanya kanya gato mugihe hejuru y'inzu mumanuke mukubite hasi mugira ubwihebe ndenga kamera cyangwa mwafata umupanga ice mugenzi we nk'ibyo turi kumva cyangwa se mu mucanganyishirwe ukabaza umuntu uti bitati nta ndumva ashaka gupfa kubera icyo ushaka gupfa umugore yantaye cyangwa umugabo yantaye no kuvuga ngo ikintu kizengereje umuryango ni umuntu umwe ugize umuryango utariho mu buryo bushitse no kuvuga ngo umuntu ugize umuryango ntafitanye ubusabane n'Imana umubiri we ufite ibintu byawukomerekeje cyangwa ubura hari ibintu bibura mu buzima bwe bufatika ejo he hahabona habona ntabwo haze so umuntu umeze utyo ikintu cyo cyose cyamukubita cyamushobora ni wikunda bizakorohera gukunda abandi ibyo kandi bizaba isoko y'umunezero kuko nta kintu kwisi kinezeza nko kumenya icyo waremewe icyo ubereye kwisi ndetse nunahava uzajya hehe ibihe byiza nshuti mwese mukomeje kudukurikira aka kanya turi kumwe na Jackie Mukabaramba Nirere akaba ari umuyobozi wa Irere Family Network afatanya n'umutware we James ni umuvuga butumwa ikindi n'umwanditsi w'ibitabo byiza ariko ikindi noneho muri ministeri bafatanya n'umutware we bakaba bakora ibikorwa by'ubujyanama ku miryango ikindi batanga n'ubufasha hari abana bishyurira amashuri hari imiryango itishoboye bafasha kugira ngo ibashe gutera imbere ariko none bagamije kwibaho inezerewe kandi yishimye murumva ko ari umugisha rero kumugira Jackie tugwaye ikaze murama wari umeze neza yego murashima Imana wow nizera ko nawe uramahoro nange ndamahoro ubu ngubu ndakurebye ariko ubwo mise mbona James hari imvugo ivuga ngo umugore mwiza abafite umugabo urumva inyuma w'umunyembaraga urasa neza cyane rwose kreditsi ni za James ni wakwambitse ni wagwitiyemo James se ni ubikora mu byukuri ni ubikora rwose ntabwo mbizi cyane ariko turafatanya yego turafatanya tukabyitaho yego gusa urabi abagande bajya bavuga ngo itoke rifansarira icyo cyo kivuze aho ndatakaye umutumba w'igitoki kugira ngo uzane igitoki we kugira igitoki we gusa neza nyine ngo biterwa nuko batawubagariye okay ubwo rero credits kuri James ubwo nabandi badukurikiye abagabo nibashaka ko tuzatuma credits agiye yita kuri madamu niyo agiye gusoka mbwa ati wow urasa neza uraberewe ariko be no ku badamu kuko hari umugabo ashaka gusoka kugasanga ntago bimeze neza ubwo burese aho badukurikiye mu miryango baharanira avuga ati nibatanga credits bafashanye ni byiza cyane munsi tugiye kuganira twibaza ngo ese birashaka ko umuryango abaho wishimye yego mbere yo kuganira umuryango rero tugira imiryango myinshi yo mvugo irazwi hano imiryango itegamiye kuri leta imiryango idaharanira inyungu imiryango ya gikristo imiryango ivuga butumwa umuryango tugiye kuganiraho nuwuhe udusobanurire ya ni umuryango wa papa na mama ni umuryango urimo aba urubyiruko cyangwa se abasore n'inkumi umuryango urimo aba teenager umuryango urimo aba single ladies cyangwa se abantu aba mama barera abana bari bonyine umuryango urimo aba divorce nze yego mbese ibice byose you know bigize umuntu ahakomoka yego urakoze cyane ubwo rero wowe udukurikiye ubundi iyo bavuze umuryango aranatumva ko ari couple ari umugabo n'umugore cyangwa ari abantu bateretana gusa ariko abo bose avuze ibyo byiciro mwese murimo mwiyumvemo umuryango uhagaze gute kuri iki gihe rero ya ndibaza ari ibintu dusangiye ku bantu benshi ndetse muri iki gihe cyangwa se kwisi umuryango ntabwo uhagaze neza uretse
urimo uracumbagira uretse kutigeza nahagarara neza ku VCR mwa umwanzi yagerageje ukashoboye kugira ngo abuze umuryango amahoro kubera ko arabizi neza arabati nimfata umuryango nka wimimizi nka wima guhagarara nka wima ubuzima byo tuvuga ngo uhagaze nabi kuvuga ko uhagaze nabi rwa ngo nta mizi ufite so niba nta mizi ufite satana bizi neza ko nta societe nta community dufite nta aho dutuye nta hari kuko tuzahasenya tuziba tuzaterana amada tuzanywa ibiyobyabwenge tuzaba tuzicana noneho nitubikorera muri wa muryango muto dutuyemo ha handi dusengera urabyumva nawe abajya mu rusengero nabavuye muri ha handi muri community aho twamaranye aho twahemukiranye so nibo bari buge gusenga babyeyo ari addiction kubera ko ari dini ribibasaba ariko bafite ya miterere so nibasohoka hariya bari abantu ni igihugu umuryango nk'igihugu urwango umuryango mugari w'igihugu uzabusutyo urumva ko azi neza yuko arimo gukora iki arimo arakora cyaki ni ngo nazanwe no kwiba nice hanyuma mbarimbure mubeho muri igihugu kidafite jo hazaza urimo urabyumva yeah. So umuryango rero warakubaniwe kuko muri iki gihe umuryango nk'imibarengera ngo wowe uyirirwa bikubaje kuko ni kibazo gikomeye abonye ko numukuru w'igihugu ejo bundi mu ihuriro rya Unity Club yabigarutseho yongera kwibutsa ababyeyi operation yahawe na se akiri mutoya umuntu ukiri mutoya ukibuka nyuma y'ibintu byose uzi by'iki gihugu naho yanyuze akaba yibuka ku kantu uvuga ngo ako kantu n'umuzi ni root yibimugize you know so uwo muzi rero nibyo turimo kuvuga ngo umwanzi yarawurandwe ara akora uko ashoboye n'uyu munsi aracyatematema aracyarandura avuga ati mwibereho musa kuzamura umugore n'umugabo muri urubyiruko mushaka kurongora ariko mutagira ibyiringiro nihagira akabahungabanya kanya gato mujye hejuru y'inzu mumanuke mukubite hasi mugira ubwihebe ndengakamere cyangwa mwafata umupanga ica mugenzi we nk'ibyo turi kumva cyangwa se mu mucanganyishirwe ukabaza umuntu uti bitati nta ndumva ashaka gupfa kubera icyo ushaka gupfa umugore yantaye cyangwa umugabo yantaye cyangwa se yantutse hari cyabaye so turimo turagerageza kugarura abantu muri bo kubera ko umwanzi yangije agakora ibintu bibi kandi akaba afite ibyiringiro byo kurimbura umuryango turimo turashaka igisubizo ese koko uyu muryango wakongera ukagira ibyiringiro ukongera ukabaho unezerewe byakorwa bite ubwo naho turi byakorwa bite ese birashoboka ye birashoboka wow urakoze cyane aravuze ngo yego birashoboka ariko reka tubanze tuganireho gato kumva ikibazo nk'icyo ubundi kibazo gishobora gutuma umukuru w'igihugu ahaguruka kongera akabivuga kongera akibutsa biba biteye ubwoba ubona n'inkuru twumva mu itangazamakuru ziteye ubwoba cyane hari n'imvugo iri aha hanze ngo umuryango uri mu manegeka numva amitswe mu mahugurwa ya mije prof ubwo ni ministeri ifite mu nshingano uburinganire n'iterambere ry'umuryango numva imvugo numvise kenji ndwa ngo umuryango uri mu manegeka ubona ari nk'iki wowe kizengereje umuryango muri iki gihe ni ukuvuga ngo ikintu kizengereje umuryango ni umuntu umwe ugize umuryango utariho mu buryo bushyitse ni ukuvuga ngo umuntu ugize umuryango ntafitanye ubusabane n'Imana ibyo byiringiro n'ubwo busobanuro habuhari imitekerereze ye n'amarangamutima ye n'ubushake bwe cyangwa amahitamo ye byarahungabanye umubiri we ufite ibintu byawukomerekeje cyangwa ubura hari ibintu bibura mu buzima bwe bufatika ejo he ha habona ntabwo ahazi so umuntu umeze utyo ikintu cyose cyose cyamukubita cyamushobora ni ukuvuga ngo umuryango dufite abenshi nuko bameze uramubwira uti Imana uyitekereza uti ati nsengera restoration uti urumva Imana ari iki kuri wowe ati narabatijwe urumva ibintu bitajyanye so icyo urimo kumubaza so mubatizo sahasengera uramubaza Imana mupfana iki yagombye gusubiza n'umuremyi wanjye ndayiringiye niyo yashyizeho ndayizi ni data ibyo bivuze iki azaho akomoka uwo muntu arashikana none ukinjira mu miterere ye n'ya mitekerereze ye uri mwene nde
uri proud cyangwa se wishimiye ukomoka niba hari nibyapfuye witeguye guhangana nabyo wowe ugahindura iryo zina ryaso cyangwa se ibyo byabaye byarakubaye ukongera ukaba umuntu muzima nta nabizi you know nta cyangwa se yari yoberanyije nta nubwo ashaka no kubimenya nundi muntu udashaka guhura n'imitekerereze ye amaranga mutima ye n'ibyamukomeje ntashaka no kureba yo arashaka ahubwo guhinduka akaba nk'umuntu ukomoka Nairobi cyangwa Kongo ariko ntashakishe guhura nawe ubwe mu mubiri we ugasanga uyu muntu ubundi ateya ari yakira arikunze ugasanga ubwe ari yanga ukwasa ukwateye ubwo ukinjira mu iterambere rye ugasanga yari hebye hazi ko umushahara y'umagana 200 awuvuma uko abyutse so uyu muntu nka niba ubireba neza afite ikibazo so turimo turamugaruraho tumubwira ngo umva rero ukwiye mbese mu byukuri turimo turabisubiza muri amategeko abiri Yesu yabwiye wa mufarisayo ati urumva muri aya mategeko yose 669 Imana yanyujije muri Mose no mu bahanuzi ngo tujye tuyakurikiza kwagoye waduhaye muri mwe Yesu aramwitegereza nawe aramusubiza ati rwose nta kibazo reka ndiguye ati ukundisha Imana umutima wawe wose n'ubwenge bwawe bwose n'intekerezo zawe zose numara gukunda uwakuremye wongereho gukunda mugenzi wawe nkuko wikunda so ni nkaho turimo gufatanya na Kristo gusubiza abantu ku rufatiro n'ukunda Imana ugakunda mugenzi wawe nkuko wikunda bivuze iki nkuko wikunda bivuze ngo urabanza wikunde ubone gukunda mugenzi wawe ese uzikunda tutiyize uzikunda tutazi ko utazi umuntu akubaza ati usengera he ukaba ubusabane bwawe n'Imana nubuhe uti nsengera zayona nvuga ngo ntabwo wizi mu mwuka wawe cyangwa mu busabane bwawe n'Imana aho uhagaze yakwinjira mu mitekerereza ati se utekereza yuko uri muntu ki ese wambwira neza amahitamo yawe y'ubuzima wumva uzaba nde uti ngewe nzaba nde nzarya mbeho mbande iki you know nta yakubaza ati se wumva usuteye wibona uko usa n'icyo nsagute kerekerekere abeza barahari tikirikirikirikire nturiho ufite ibyo wiyangaho ufite mbese warashize mu buce byose bikugize ntuhari so ubwo nuvuga ngo turimo turabwira umuryango ongira wihuze nawe wisohokane wicaronwa gafanta wibaza uti Chris hello utadetinze wa mukobwa wa mudamu wawe nanje ntatwaye James ngende nicara ahantu ngiyenyine nibaze Jackie urindi Jackie use Imana uyumvute Jackie wowe se urabona uzaba muntu kikwise ese Jackie nibiki byagukomerekeje ese byarakize ese urumva urucyanga naka ese urukunda igihugu wumva ukibona uti you know wiganirize nyuma yo kwiganiriza ukemura ibibazo byawe nubirangiza ubone gukemura n'iby'abandi ni wikunda bizakorohera gukunda abandi ibyo kandi bizaba isoko y'umunezero kuko nta kintu kwisi kinezeza nko kumenya icyo waremewe icyo ubereye kwisi ndetse nunahava uzajya hehe uzatwara uhe musaruro yego urakoze cyane wow ko biryoshye cyane kugira ngo umenye uwo uriwe utangire wikunde utangire wihe ibyishimo wowe ubwawe nurangizana no bisakaze no kubandi hari ikintu tubwiye ariko nakubwiye ngo Imana tumaze kumenya ko ari umuremyi wacu yego ariko ko abayitwigisha ari bo badukomeretse abayitwigisha uri umugahura n'umuntu wese uriya yamana yambwiraga urumva yego niyo ari gukora cyangwa hari indi ndatambwiye yasize atigeze ambwira muri iki gihe uvuze Imana kukubona haba ari abatekamitwe bateka imitwe mu izina ry'Imana no mu rusengero naho byaracitse nihe n'icyo umuntu yakora mu by'ukuri ubundi umuntu yakuyoboye ahantu we ntagereyo ntibikubuza gukomeza ibyo ni ukuri kuzwe sibyo niba umuntu akubwiye ati Rwanda ni igihugu cyiza hanyuma ejo agahura n'ababi bakamuhindura akongera wa muntu ati Rwanda ni igihugu kibi yego wowe icyo ugomba gukomeza niki ese koko amaze kubwira ko Rwanda ari igihugu cyiza hari ibimenyetso ufite bifatika bikwereka ko Rwanda ari igihugu cyiza
niba ubifite rero ibyo bimenyetso ndetse ukaba waragize n'amahirwe ukagera mu Rwanda so ntabwo ukwiye kuvuga ngo ngo umuntu yansanze Tanzania ngo arambwira ngo Rwanda nizo ngo twongeye guhura ngo arambwira ngo Rwanda ni rubi ngo none ngo nange ndabona Rwanda rero rubikire tudafite ya mitekerereze yawe urumva no kuvuga ngo ikibazo ni cyakindi dusubiraho nakubwiye imitekerereze yawe ishingiye kuri wowe cyangwa ishingiye kuri pasteli imitekerereze yawe niba ishingiye kuri wowe ukumva wowe ubwawe uriyizi kandi ubibohoye nawe urikunze uri understanding bizakorohera ko igihe umuntu ayobye ntuyobana nawe so niba je rero akakubwira ibitari byurumva umuntu ukubwiye ku Rwanda rero baba gukomerekeje sibyo se ariko ntakundi nyine uratambuka ugakomeza ukamureka ukamenya ko yanayobye mwana ahura n'abantu ukambwira utayinguye yataye umurongo you know ariko wowe ugakomeza so abantu n'abantu abantu si imana niba barakubwiye imana bakakubwira imana rurema ukumva bikugiriye umumaro imana ishimwe ariko sibo ni imana urakoze cyane inshuti udukurikiye witinda ku bantu utinda ku mana wagize amahirwe ari kubwira cyangwa urayimenya yena nkuko bitubwiye agende yivumbure none we akomeza gumane n'Imana arebe ko abana nayo kandi abana neza ntizigere mu mukira tuno turaganira umuryango umuryango uhera ku muntu umwe ufata icyemezo agasanga undi akanyura mu bihe byiza byo guteretana no gusitizanya niko nyene ubabivuga barangiza bakazagira undi muntu bazana kwisi yego imbuto y'urukundo akaza akaba mu muryango nakitwa umunyamuryango ariko ubunone ntambari hari rero hagati y'ababyeyi n'abana kuko bagize umuryango aba France bivuga ngo famille ngo ni papa na mama n'umwana yego ubu rero famille ihagaze nabe ariko ariko abana nimwe muri kubitera ababyeyi babivuga abana nabo batababyeyi nimwebwe ubu mperutse kujya hano muri debaba ngo hagati y'abana n'ababyeyi ni bande bana ni yabandi yego mu muryango ubona kuri hari bande bana ni yabandi biterwa na case nibwo umuntu yamenye ati uhiyana ni yunguyu ariko tubifashe muri rusange barananiranye bose barananiranye tubifashe muri case my opinion barananiranye kuko umubyeyi hari gihe aba impamvu cyangwa ari we uba ipfundo ry'ikibazo kivutse ku mwana ariko hari n'igihe umubyeyi akora ibishoboka ariko agasanga ari wenyine urumva ababyeyi ni babiri wasanga umugore yabikoze umugabo yabivanze umugabo yisubiza hamwe mbese nuko kubwira umwana uti mwana wanje uzaba umwana mwiza uzitonde ntuzanywe ibiyobyabwenge hanyuma se akaza yasinze kandi si ugusinda gusa turenge gusinda ahubwo akakora ibiteye isoni imbere y'umwana so umubyeyi w'umugore cyangwa umugabo niba azaba yakoze neza agashyiramo imbaraga ze harundi uzaba yaje akamumeneramo ibitari byo so icyo nacyo uwe akavuga ati ko ntako ntagize kuki ariko akibagirwa ko afite umusemburo mubi aho hafi so hari niyo bitaba ibyo bikaba n'abaturanye bikaba n'inshuti tuvuge ababyeyi bombi ni beza ariko bafite impamvu ituma badakorera mu gihugu ba anko na ba antizi nibo bari mu rugo cyangwa hafi cyangwa abakozi bakagusambanyiriza abana bakakunyweshereza abana inzoga bakabaka n'utundi twinshi you know so ukajya wibaza ko nabahahiye ko nagize gute ko najyaga niyeranja nka ninginga abakozi ngo bahabe bla bla nkanabishyura amafaranga menshi kuki abana banjye bangiritse so ni ikintu kigari so ugurumva mu babyeyi turimo kuturagerageza impande zose tutirengagije ko niyo wabarera neza hari igihe umubaza nawe akamenamo imbuto ariko iyo ayimennyemo ababyeyi bahari barayirandura bayikuramo kandi iyo bayikuyemo birakunda kuko baba barabaye abizerwa abana babafitiye ubuhamya ariko kuri guhari abana ntabo hamya babafitiye abana uzakore research gihe w'imbibamo buri munsi ugende ubaza buri mwana nakubera umunyakuri azakubwira ati papa n'umwana mwiza na mama n'umwana mwiza ariko urumva iyo barwanye turihangana you know hari utuntu azakubwira utwo tuntu rero kubwira nitwo turema uyu mwana kuba undi kuba none yagiye rero kumwitura cyangwa se nta nubwo amwitura agiye kuba na uwo yumva ashaka kuba we kandi adafite aho ari buhere aba mubi kuruta kandi yaba mubi kuruta akaba igitutsi ku mubyeyi kuko icyo umwana cyose yaba yagitewe namwe cyangwa baturanye cyangwa ibihe akibeshya akaza akakubwira ati mama mbona uri kigoryi already abonye umuvumo
urimurumva abaye mubi kumubyeyi so nje mbona rero ni impande zose pe ni impande zose twibuke ko hari nabana bari around nabo banduza abandi akaza kamwanduza hari abana agenda kana gatoya kubw'ibyago turewe nko ku ishuri akakagira nk'ibyago akabona abana b'abasore banwurumuge kakabagwaho kari kigire nko kuri toilette ako kanya baragakurura bakakabwira bati urarumwe impamvu ntabwo dushaka kujya kuturega bakakanywesha ku ngufu nikajyayo barakabaza nawe wanywe nanywe akana kakaruca kakakarumira ejo bagomba kukongera sibyo already urumva ko byinjiye umwana baye umumwaru mugi atabitewe wenda ni wabo ariko abitewe na societe turimo so ibyo nabyo birashoboka gusa birakira iyo bitaturutse mu babyeyi kandi niyo byaturuka mu babyeyi haracyari ibyiringiro byo guhinduka tukavuga ngo tugiye kurwanura urugamba turutsinde kuko tubonye kutwembe dufatanyije ababyeyi twakwifashiriza abana kandi nabana twahitamo guhinduka kuko nubwo byaturuka ku babyeyi ubuzima bwacu nibwo burimo gupfa wow urakoze cyane inshuti urumva ko birashoboka haracyari ibyiringiro haracyari kizere ko twagira umuryango wishimye abana bakabaho bishimye umwana ukabaho wishimye utangiza ubuzima bwawe iyo uzave umuntu ngira kamaro ejo azaza ababyeyi nabo bakabana bishimye uri mu munezero bagaterwa ishema nabo babyaje utubwiye ko bishoboka urakoze ku nkuru nziza uzanye ariko rero bishoboka gute nabonye hari igiterane muri gutegura niyo mpamvu yatumye vuga ngane nawe kuri ibi nabonye mwibaza ngo ese birashoboka ko umuryango wabo wishimye maze kutubwira ko bishoboka sasa turashaka kuzaza kumva rero byakorwa gute yego yego rwose muze muri benshi nukuri muze muri benshi muze abagabo abagore abasore inkumi abateenagers ko nta kibazo aba ambese wumva ko witeguye kumva na ukeneye ko umuryango wawe wanezerwa uzaze kuko tuzagaragaza umuryango muri rusange niki twakora ngo tunezerwe tuzagaragaza umunezero tukwereke uko waguheramo kuko umunezero twawushatse hanze Chris uzi ko ushobora kwambara gutya ushaka ko abantu bari buguhe comment yuko wambaye neza ziraboneka se bakanazi kwima abantu cyangwa abantu bararakaye bakanazi kwima akavuga ati wamaze none umunezero wawe ntabwo warukwiye kushaka hanze ngo utegereze icyo abantu bari bukubwire warukwiye kwambara ukaberwa ukabanza wowe ubwawe ukanezererwa ko wambaye neza so iyo wanezerewe ko wambaye neza umugore wawe akakubwira ati wambaye neza umwana wawe akakubwira ati wambaye neza ugasohoka babivuga batabivuga urabizi ko wambaye neza akusundi babivuze bitwaye iki no kubivuga kandi ariko kutabivuga biraterwa nuko nabo nabyo babonye nabyo babonye ariko nitwigira mu munezero nukuri bizoroha bizoroha so nuvuga ngo ubu ngubu urabizi kuri mwiza ndabizi ko ndi mwiza so umbwiye ko ndi mwiza cyane ubimbwire ntacyo bintuye kuko ndabizi ariko ningenda nsakisha kubimenya ndagenda nkumbaza ngo urabona mwiza aya mamesi nasutse urabona bimeze bite wiyeranje umbeshye kuko ntakunde ndi gushakisha ibinyoma you know kandi ntaga ari ngombwa so turashaka kongera gusubizamo abantu umunezero baturutsemo ku buryo wicara ukanywa gafanta kumva urinezerewe ukicara ukategereza uzabawe n'icyo uzaba ukavuga ati ndasigwa nzahasiga kabisa umunezero ku isi ese nakongera nange nkabaho tukakugisha umuntu wakugize imbo yakakubabaza ku buryo uhora umurakariye ni gute wamureka ukanezerwa ukabaho ni buryo ki umunezero wawe ugira muri wowe amahoro ibyishimo ndakwibutsa ko ibyishimo byaterwa na party byaterwa na birthdays byaterwa n'ibintu byabaye biraba bikarangira ariko umunezero ni ikintu gikorerwa imbere muri wowe ntigiterwa na birthdays ntigiterwa na party ntigiterwa na compliment wowe ubwawe urabyuka ukibuka ko oh Imana yakuremye uburyo butangaje kandi ubereyeho kugira umumaro mu gihe cyawe uhereye aho utuye mu bana bawe mu itorero no mu gihugu ndabigenza nte niyo naseka gusa nta uri wumpa amanota n'Imana yonyine niteguye kuba umugisha then you are happy ugatangira ugasmiling wow ibintu biryoshye cyane
ni ryari rero iki giterane kizaba kizabera hehe turasaba iki ngo tuzakita yeah iki giterane kizabera convention center rwose turabatumiye harantu batinya kuri hotel cyangwa hano ngarere n'ukuri muzaze mwese hari ahantu ikintu cyose kiza muri iki gihugu cyakorewe abanyarwanda ngira ngo turabize buri munyarwanda wese yigire yitinye kandi hariho n'amafaranga yatanze mu misoro yagiye kugurisha n'ibindi byose barahatinya naho abanyarwanda waruziko ari byo tuvuga kugiramo umunezero birimo no kwigira bido wibyivuze hari umwana umpamagaye Nyamirambo aramamagaye n'umwana w'umushuti wanjye kuva kera arambira ati ndashaka kuza nti ndambira ntuzaze rwose ati ni convention center ati arambira ati rero ngiye kubwiza ukuri sinzaza ni se gute hatubuze nakwinjirana nzatinyuka nze muri convention nzaza se nambaye njewe wo kwa runa hatubuza bitinyuka njewe nze namwe ubu twasezeranye ko nzohereza umuntu akamufata akamwinjiza nibwo buryo bwonyine imana imufashe azaza ariko nabandi bose mutekereza muti aho waba ukomoka hose rwose nubuntu ntabwo uzishyura ngwino kandi uze nk'umuntu ufite umugambi gusa icyo tuzagusaba nuko tuzakubona mu maso tukabona ufite umugambi wo kubaka umuryango no kwigiramo umunezero kugira ngo twubake twese igihugu nk'umuryango cyangwa twubake itorero twese tuvuga kabisa tuvuga tuti twese turi abakristo umuryango w'abakristo uvuga uti nagira nte kugira ngo ari amakimbirane no buri yabuzima mba ndeba buhinduke ese ko ndeba abantu bose bashariri siko na pasteli basharira bakawiha stress umunaniro ni kimwe ariko mu ruho utewe nuko wiruhije nacyo ni kindi ibyo nabyo urumva ko tuzabigana yego ku cyumweru itariki 20 ubu ni iki cyumweru n'ejo bundi yego heri saa 9 tuzasoza isamoye biro cyo umuntu azahita anabona hazaba hari abahanzi urabibuka nabonye mwashyizeho couple muri no minsi ikunzwe cyane ya James na Daniel aha ngo nashaka kujya menye niba wanabirebye utabirebye ukaza ko kigano utateguye cyangwa ngo ntabwo wateguye ubwo nabwo James na Daniel n'ukuri turabakunda baramye impana neza impana yanjye impana yanjye turabakunda murakora indirimbo nziza rwose Imana ibamugisha kandi turabizi ko aba bantu bazababera umugisha nabonye harimo na Christian iri imbere pe na rwa rujwe rwiza cyane barabyaye barabyaye rwose bakazanye pe aranezerewe ameze neza ashaka muri ibi bihe yararyoshye asangiza umunezero abantu harimo namura bigeze kuririmba ngo waramutse Rwanda waramutse Rwanda harimo ngo umujyi w'amashimwe yego dizi tuyi tuyi na wazaba bose barakonfirminze bazaza badufashe kugira ngo turamye Imana hari umupasteri rero none bakunda bazaza na madamu yego habyara Imana Desire pasteri mwiza ukunda umuryango ufite umutwaro w'umuryango azaba hari na madamu we nta kindi tuzaba turi hari se waruzi n'ibindi bizaba tutarajya kuri ibyo bizaba pasteur Desire mugeze kumbwira imana ngo yarebye ko satani urumva ngo arimo arwanya umuryango wayo uhita yohereza mwe makozi imana ngo baze bavuguruze satani mu makozi soni na Desire muri abo boherejwe rero ngo bakoze soni satani cyane kuri pe Desire arimo kandi arimo aragerageza pe kandi imana irimo iramukoresha ibintu bikomeye nabonye rero ngo hari na surprise. Eh hari surprise ariko se buriya kukibayise surprise. Surprise. Abanyamakuru abizi. Abanyamakuru bayise surprise ariko nukuri muzaze tuzaganira hagati yange n'umugabo wange rwose ntaga ari surprise muzaze tuganire mutubaze ibibazo. Ariko se niba mushaka no kumenya ukuntu uriya mugabo twabanye muzaze mubimenye mumbaze ese koko umwanya wo kubaza. Tuzagira ayo iyo nuza nyine iyo session ya tujye imbere abantu nyine batubaze ibibazo bashaka urubyiruko you know like twisanzure tubabwire inkuru y'urukundo iryoshye ntubizi ko iryoshye tubabwire inkuru y'urukundo iryoshye tubabwire ese koko birashoboka ko tunezerewe ese tunezerwa ari uko challenges zavuyeho ese iyo zihari umuntu arazivundika akanezerwa umuntu abigenza ati muzaze mwumve natwe kuko tugerageza hanyuma namwe Imana izabafasha mwigeragereze
urakoze cyane reka dushimire Jackie Mukabaramba ni rere umuyobozi wa Irere Family Network afatanyije n'umutware we James ubwo gahunda tuzahura ku kimwe ku itariki 20 saa 9 z'umugoroba kuri Radisson Blotel cyangwa Convention Center y'abanyarwanda ikindi yubako bino bikorwa remezo bihari yubatswe kuko wagize uruhare batanze imisoro mukuru w'igihugu ajya bigaruka uko ari by'abanyarwanda ntuzongere kubitinya rwose umudayimoni nawe uzamukubita hasi ashinyagura kwari ibyawe tuyaje avuga ngo nokwica abadayimoni ugashinyagurira imirambo ubwo rero twese tuzahurira aho ngaho tugane buryo twagira umuryango wishimye umunezero here muri wowe kandi umunezero utagize icyo ushingiye ko ibyo byose biraza bikagenda bigashira dusoza rero ubutumwa waha abantu bose nubuhe ya twababwira ko tubakunda bihereye imbere kandi n'ukuri turifuza yuko namwe mukomeza kubaho ubuzima mukundanye tubibutsa kudashobora gukunda mugenzi wawe keretse ari uko wikunda tubibutsa ko kumenya ko wikunda bigusaba kwimenya ndabibutsa ko kwimenya bitakunda keretse Imana yakubwiye uriwe kuko niyikuzi ngwino dufatanye kugira ngo tubashe gusobanukirwa turi bande kugira ngo tubeho tunezerewe tutabitewe n'ibidukikije ahubwo dutewe nabo turibo n'ibyiringira Imana idufitemo twiyubake twubake itorero twubake n'igihugu Imana ibagirire neza cyane urakoze cyane na Imana ikugire neza nshuti dukurikiye tuzahure kuri uwo munsi yego